ubuzima bw'abatagatifu kizihimbaza buri munsi. None tutariki ya 10 Nyakanga turahimbaza mutagatifu Amariya umubikira. Turahimbaza mutagatifu Amaberiga. Amaberiga akomoka muri Moboji mu Bufaransa. Yari umupfakazi. Yari yaravukiye muri Braba mu Bibirigi, arongorwa na Wigeri, babyarana abana batatu, umuhungu umwe wabaye umwepiskopi wa Cambrai n'abakobwa babiri babaye abatagatifu Reneldi na Gudura. Turahimbaza abatagatifu Rufina na Sekunda. Abo barabavandimwe. Isi yabashakiye abasore bazabana nabo aribo Alimentarius na Venirus. Bo barabyanga, bamubwira ko bahisemo kwegurura ubuzima bwabo Kristo, ko batazigera bashaka. Bamenye ko ari abakristo ko kandi babukomeyeho, barabafashe. Rufina bamusatura umutwe, naho Sekunda bamuca umutwe. Bahugura Imana gutyo ku ngoma y'umwami w'abami Valerian. Turahimbaza abavandimwe barindwi bahowe Imana na Felicita umubyeyi wabo. Muri uyu mwanya tugiye kuganira ku mateka y'aba bana ba Felicita bahowe Imana. Muri kumwe na Padiri Valens Twagiramungu. Kuva mu mwaka wa 500 abamaritiri barindwi twibuka uyu munsi bemeje kwitwa abavandimwe bene Felicita mutagatifu mu maritiri. Abazi neza iby'amateka y'abatagatifu bari benshi bashidikanya ko abamaritiri bavaga indimwe. Ibyo ari byo byose nta ushidikanya ko bapfiriye Imana, n'amazina yabo kandi nta uyahakana. Ayo naya Yanwari, Felisi, Filipo, Silvani, Alexandre, Vitali na Marciali. Bafatanywe na nyina umunsi umwe. Abatagatifu bahowe Imana i Roma ku ngoma y'umwami Antoninus. Abavandimwe barindwi bari abahungu ba Felicita, wari umukire kandi akaba n'umukristo ukomeye i Roma. Kubera urugero uwo mugore yatangaga, umuryango we wose warahindutse, uhakana ibigirwamana. Ibyo byageze ibwami bamenya ko Felicita aba mu idini ya Gikristo ku mugaragaro, aho gusenga imana zawo. Bavuga ko arizo zirinda umwami n'ingoma ye. Byari ngombwa rero ko bafata Felicita n'abahungu be bakabategeka kuziturira ibitambo. Nuko baza gutuma umuntu witwa Publius kujya kubwira Felicita ko agomba kubwira abahungu be bakayoboka imana zabo. Abahungu kubera amaraso ndetse ya gisore ntibabyitaho. Felicita yaramuhakaniye, amubwira ko imana asenga ariyo mana y'ukuri. Publius yahise ategeka ko babafata bakababaza, nyuma akajya ahamagara umwe akamubaza niba agikomeye ku mana ye. Bamubwiye ko bakikomeyeho badashobora gusenga izindi mana. Ahise abohereza ku mutware mukuru Antonius, wategetse abacamanza kubacira urwo gupfa uko bari banze kuyoboka imana zabo. Uko ari barindwi babica impfu zitandukanye, baherukira kuri nyina. Ariko rero ntibabicira rimwe kandi ntibabica kimwe. Babanje kubwira Felicita ngo agirire impuhwe urubyaro rwe, ngo atarworeka rugapfira mu busore. Felicita asubiza umucamanza Publius ati, impuhwe zawe ni ingome arizo, kubupfura budahemuka no mu maso y'Imana. Nuko ngo arahindukira abwira abana bati, nimwubura amaso bana banjye murebe ijuru, Yezu Kristo abategerejemo hamwe n'abatagatifu be. Nimurwanire gukiza roho zanyu, mwoye guhemukira Yezu Kristo bakunda. Nuko nyuma umucamanza atandukanya abana umwe ukwenda ukwe, ashaka kubatesha ubukristo. Bose ngo bamunaniye abohereza mu buroko, abyandikira umwami Antonini. Nyuma ngo bacirwa iteka ryo gupfa. Yanwari baramukubita kugeza igihe apfiriye rwose. Bamukubitaga inkoni y'icyuma. Felicita na Filipo babicisha amahiri. Silvani bamujugunya hasi aturutse hejuru y'inzu ndende cyane araca. Alexandre, Vitali na Marciali babaca umutwe. Byongeye bitabo bimwe bivuga ko batahambwe hamwe. Ni nayo mpamvu imwe ituma haba abakeka ko batavaga indimwe. Byonyine na Felicita bakeka ko yishwe ubundi.
ndetse tugahimbaza umunsi we ku itariki ya 23 Ugushyingo. Nubwo abanditse iby'umaritiri bwabo batavuga itariki bapfiriyeho, bahamya ko bapfuye mu mwaka w'162. Dusabe. Nyagasani Mana yacu, wowe usanzwe uzi ukuntu dukunda kudohoka kubera intege nke zacu, gira impuhwe maze utugarure mu rukundo rwawe, wigisha urugero rwiza rw'abatagatifu bawe kubwa Kristo umwami wacu. Ndangije nifuriza umunsi mwiza abitwa ba Amaria, Amaberga, Rufina, Sekunda, ndetse n'abitiranwa n'aba bavandimwe baringu bahoye Imana, Silivani, Yanwari, Felix, Filipo,